Yesu ashimwe bene data. Mena. Turongeye tugira ubuntu n'Imana wo kugera mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo n'iby'igiciro cyinshi kuko ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye. Mugaragu w'Imana Dawidi niko yavuze ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ijambo ry'Imana rero turinda ibicumuro kuko iyo turigendeyemo tugendera mu nzira nziza. Ijambo ry'Imana rituyobora neza, rituyobora mu byiza, rituma tugubwa neza kuko riturinda ibicumuro. Ijambo ry'Imana ritubwira nta mategeko abihana. Imana yacu ishimwe. Hari ijambo Imana yampaye umunsi kandi numvise riguye neza umutima wanjye. Ngira ngo mbasangize. Reka dusenge. Mana turagushima kuko umwanya mwiza uduhaye kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya tugomba guha agaciro kuko ni umwanya utwubaka. Uyu mwanya urakomeye mu bigize ubuzima bwacu, twamenye ko ijambo ryawe ririmo. Iyo mpamvu nkwinginze kugira ngo iry'aka kanya rifashe imitima yacu n'abazaryumva n'abazarikurikirana nyuma kuri Kwizera Yesu TV nabo bazafashwe naryo. Ngaho rero ntabari njyewe, ahubwo izina rya ryo rihabwa icyubahiro. Reka mbe igikoresho uvuge kandi imitima yacu ifashwe kandi imitima yacu yunguke. Urakoze Mana yacu, tuguhaye icyubahiro cyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'uyu munsi turarisoma mu migani igice cya 16 umurongo wa mbere, wa kabiri n'uwa gatatu. Reka tubasome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo inama umuntu yigira mu mutima we niwe nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Imigenzereze y'umuntu yose itunganira amaso ye, ariko Uwiteka niwe ugera imitima. Imirimo yawe yose uyiharire Uwiteka, niho imigambi yawe izakomezwa. Amen. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana mu by'ukuri dusanzwe tunariza, ariko riba rigarutse kugira ngo Imana igire icyo itwigisha. Iri jambo ry'Imana rero riravuga gukomera kw'Imana. Iri jambo riravuga ko Imana itandukanye n'abantu. Ni ukuvuga ngo ibyo abantu twibwira bitandukanye cyane n'iby'Imana yibwira. Ikindi, imikorere y'abantu, imitekerereze y'abantu itandukanye cyane n'imikorere y'Imana. Kubera ko abantu nibyo koko Imana yaduhaye ubwenge, turicara tugatekereza, turicara tugapanga, ntabwo umuntu aba yicaye pe, nawe ntako batagize. Ariko hejuru y'ibyo twibwira, hejuru y'ibyo dutekereza, hejuru y'ibyo dupanga, hari Imana. Hari Imana izi byose, hari Imana ishobora byose, hari Imana igena byose, hari Imana izi byose, hari Imana ibera hose icyarimwe, hari Imana ifite ubutware bukomeye, hari Imana ifite ubushobozi. Nena. Hari Imana. Rero ubuzima bwawe ushaka kugenda neza, ushaka kuba amahoro, ushaka gutekana, imibereho yawe yose uyiharira Imana. Amen. Kubera ko Imana ishoboye byose, abantu dushobora bike. Bike cyane ndetse nta nabyo. Ariko Imana izi byose kandi ishobora byose. Cyane aho nari ngendereye ni kuri uyu murongo wa gatatu. Ngo imirimo yawe yose uyiharira Uwiteka, niho imigambi yawe izakomezwa. Nuko wanga ibyo dukora byose muri ubu buzima, ibyo dupanga byose, Imana igomba gufata umwanya wa mbere. Kuko nizi byose n'ireya byose. Reka mbabwire bene data, mu by'ukuri tugeze mu bihe bikomeye, tugeze mu bihe bigoye. Ibintu byarahindutse, abantu barahindutse, isi yarahindutse, kandi hari icyo Imana yaduhishe. Imana yaduhishe kumenya icyo undi muntu atekereza. Umuntu ubwe niwe uzi ibye n'ibimurimo, ariko nta muntu ushaka kumenya icyo undi atekereza, nta muntu ushaka kumenya icyo undi amutekerezaho, nta muntu ushaka kumenya icyo undi amugambiriyeho. Oya, ibyo Imana yarabiduhishe.
Hari indirimbo najyaga nkunda kera bajyaga baririmba korali zimwe avuga ngo Uwiteka Imana yaduhisha ibanga, ngo yatubwiye byinshi ariko yaduhisha ibanga, kureba umutima w'umuntu yabigize ibanga ngo iza kubitubwira ngo twari kubeshya n'iki. Iyo ndirimbo narayikundaga cyane, ngo Uwiteka Imana yaduhisha ibanga. Aha rero niho Imana ibera Imana, kuko yo izi byose, ikamenya ibiri mu mitima y'abantu, ikamenya ibyo abantu batekereza, ikamenya ibyo abantu bagambirira, ibyo abantu batekereza ku bandi, ibyo abantu bagambirira ku bandi, ibyo abagambanira abandi, ibyo yewe n'abakunda abandi, ibyo ni Imana ibimenya. Umuntu ashaka kugukunda ntubimenye, kandi agukunda pe uko nta gipimo ufite. Umuntu ashaka kukwanga ntubimenye, kubera ko nta gipimo ufite, ntabwo ureba icyo atekereza, ariko Imana irabizi. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu iyo ibyacu tubihariye Imana, imigambi tukayiharira Imana, imitekerereze yacu tukayiharira Imana, imishinga yose tukayiharira Imana, ingendo dukora, ibintu byose tukabiharira Imana, niwo tuba duhisemo neza. Kubera ko Imana yo izi byose, ibera hose icyarimwe, ireba byose, izi ibigambirwa mu mitima y'abantu, Imana izi byose. Iyo bihari Imana rero uba uri amahoro, kubera ko Imana niyo ikureberera. Imana niyo itureberera. Nayikunda cyane, nkunda Imana cyane kuko iratureberera, ikatubera aho tutari, ikaturwanirira intambara, izo tuzi n'izo tutazi, inyinshi ngo izikubitire iyo tutaranazimenya, kubera ko ari Imana izi byose. Icyo ndakikundira cyane, ukuntu iturwanirira intambara zitaranatugeraho, tutaranazimenya, ariko ikazirwana kandi ikazitsinda, twebwe tukaba amahoro. Icyo gikundira Imana cyane, kuko bitabaye ibyo, ibintu byinshi byaduhitana. Kimwe cyo biturusha imbaraga, ijambo ry'Imana avuga ngo turwana n'imyuka mibi ahantu ho mu kirere tutazi, ibintu by'ibinyabubasha tutazi iyo biva n'iyo bigana, ibintu bikomeye, ibintu bi ariko Imana mutunzi w'imbabazi, Imana urukundo, yo ibyo ngibyo irabizi kandi ikabitunesheza. Imana ishimwe cyane, ikaturwanirira tukabona tubaye amahoro kubwo kuyiringira, kubwo kwiringira Imana, kubwo kuyikunda, kubwo kuyisenga, kubwo kuyikorera, kubwo kugendana nayo, kubwo kuyihitamo, kuyiha agaciro. Imana nayo ikatureberera, Imana nayo ikaturwanirira, Imana nayo ikihesha icyubahiro ku buzima bwacu. Ibyo bintu ndabikunda cyane, ndabikunda cyane, kubera ko iyo turi mu Mana by'ukuri, iyo turi mu Mana by'ukuri, duhamanya n'Imana ko turi muri yo ikaba muri twe, nta mutima uducira urubanza, nta kibi twishinja, ahubwo nibyo duhuye nabyo twihana twiyeza, Imana iratureberera. Imana ikaturwanirira, ijya irwanya imigambi y'ishakura ku buzima bwacu twebwe tutabizi, ijya iburizamo amanama mabi ku buzima bwacu twebwe tutabizi, ijya iturwanira intambara nyinshi twebwe tutazizi. Hari n'ibyo tubona cyo kora nk'uko bitwasamiye, tukabona byaduhagurukiye, tukabona birashinyitse, tukabona bigiye kutumira, Imana ikabirwanya. Kubwa kuyiringira, bene data, ndabashishikariza kwiringira Imana, ndabashishikariza gukunda Imana, ndabashishikariza kuyikorera, kuyubaha, kugendera mu bwiza, kwirinda ikibi, kwirinda icyaha. Bene data, icyo ni cyo mbashishikariza. Nubigenza utyo uzajya uryama usinzire wizigwe, kubera ko Imana ibihakubereye. Ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashaka kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose, kubera ko Uwiteka amagota abantu be nk'uko imisozi igose Yerusalemu
uwiteka nabajya gota abantu be Amena Imana yacu ishimwe akabagota Hari ijambo nakunze mu ntangiriro z'uyu mwaka turi gusenga ahantu Imana hari ikintu gikomeye yavuze hari ikintu Imana yavuganye natwe ndagikunda cyane kandi numva gihaye agaciro Imana yavuze ngo abanyiringira abanyiringira bo ngabo Imana iravuga ngo nkuko inkoko ibundikira amagi yayo mbere yo kuyaturaga ikayabundikira ikayabamo nkuko iyundikira imishwi yayo cyagihe amagi amaze guturagwa imishwi yawe retse inkoko ikayibundikira muri ya minsi igeze kuri 21 ibundikiye amagi ibundikiye iyo mishwi muri ya minsi inkoko ngo hari amababa itakaza yo mu gituza kubera kubundikira ya magi kubera kubundikira ya mishwi igihe kirekire idasohoka ngo hari amoya yo mu gituza itakaza Imana iravuga ngo nkuko inkoko ibundikira imishwi yayo ikabundikira ayo magi ikemera igatakaza amababa yayo mu gituza Imana yaravuze ngo muri uyu mwaka dutangiye n'indi myaka izaza Imana ngo hari ibyo izemera gutakaza ariko ngo itubundikire Imana ishimwe abayiringira Imana ngo hari ibyo yiteguye gutakaza hari ibyo yiteguye kubura kugira ngo ibabundikire kugira ngo ibarinde bene data mwiringira Uwiteka muhumure Imana iratubundikiye ngo hari ibyo yiteguye kuzanatakaza ariko itubumbatire Imana ishimwe Imana iravuga ngo ese burya mugira ngo abanyegiputa bo sibari ibiremwa byanjye naremeye ku nyanja itukura baratikira ariko ubwoko bwanjye nirongeye burarokoka nabo ari ibiremwa byayo iremerera abahomba kugira ngo iroho ubwoko yatoranishe Imana ishimwe kugira ngo iroho ubwoko yitoranirishe iremera abanyegiputa barapfa ngo izatange ikawa nyinshi zipfe ku bwacu abiringira Uwiteka mukomere abiringira Uwiteka mushikame hari ibyo Imana izemera bigende tubeho Imana ishimwe muri uyu mwaka Imana yavuze amagambo akomeye cyane ngo ntimuterwe ubwoba n'ibihe ntimuterwe ubwoba n'ibyo mubona abiringiye Uwiteka Imana yemeye kutubundikira mu mababa yayo izemera ipfuka moya mu gituza ariko tubeho Imana ishimwe Imana ishimwe twiringire Uwiteka tumwikomezeho Imana tuyikomezeho irakomeye twarayibonye tubona gukora kwayo turacyanabibona Imana ishimwe Imana yacu ihabwa icyubahiro irakomeye ni Imana yo kwiringirwa ntabwo izadukoza isoni yarirahiye zagendana natwe yarirahiye izaturinda amajya n'amazi yarirahiye haleluya Imana yarirahiye yarirahiye kwizamana natwe yarirahiye kwizakwiyereka izanyuza ineza yayo imbere yacu Imana ishimwe turacyari mu ntangiriro z'umwaka bene data muhumure mwikomeze ku Uwiteka ibindi zabigenza neza Imana ibahe umugisha ryari ijambo ry'Imana imigambi yacu yose tuyiharire Uwiteka nibwo izakomezwa cyane warirahiye ntabwo uzi yako icyubahiro cyawe ngo ugihundi warirahiye kuzaturinda amajya n'amaza uyu mwaka watubwiye amagambo akomeye cyane ngo hari ibyo witeguye gutakaza ariko turonke hari ibyo uzemera bikagenda ariko tukabaho Mana ushimwe icyubahiro kibi cyawe
duhe kubizirikana mana natwe duhe ko kwikomezaho tuguha agaciro mu buzima bwacu tugendane nawe iminsi yose mana tukwikomejeho kubera kuri byose kuba gufite urakoze kubwira ijambo ridukomeje kubwira ijambo riduhumurije mana icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu.